Ana kuva kiri sitararemwa watoranije ntore zawe zose abo zerekanira w'imbabazi zawe wari waranataranije Yesu kuzangwa Femuru kubaje mu bugingo Mani mavu wadukijije Wabikoreye kugira ngo ubuntu bwawe Butagira kagero ushije Suko twari tubikwiriye na mba Igihe gikwiriye gisohoye Wohereje Yesu incungu y'abawe bose Wamenye batari bana bawo Gwaturokora umujinya wawe Biduheshe guhinduka bana bawe Wowe mani sumba byose Mani mavu wadukijije Wabikoreye kugira ngo ubuntu bwawe Butagira kagero ushije Suko twari tubikwiriye na mba Gitangaza kindenga Kubona Yesu ambwe kumusaraba Ari ibyaha byanjye yaziraga Nari uwo gupfa nziza ibyaha byanjye Ariko kubw'ubuntu bwe butangaje Aranyitangira wari we upfa Mani mavu wadukijije Wabikoreye kugira ngo ubuntu bwawe Butagira kagero ushije Suko twari tubikwiriye na mba Wabikoreye kugira ngo ubuntu bwawe Butagira kagero ushije Suko twari tubikwiriye